Reka nguzuhuze nana komeza kukwifuriza kugubwa neza ahantu hose uri mu Rwanda, imahanga ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye hose uri mu kwisi, haba mu Rwanda cyangwa se muri Afrika, muri Asia, Europe, Amerika y'Amajyaruguru n'Amajyepfo. Nkomeje kubasuhuza ndetse n'abifuriza gukomeza kugubwa neza. Nizere ko ahantu hose uri ukomeje kugira ibihe byiza, ukomeje gusoza umwaka neza nta kibazo, kandi nimba narwaye se cyangwa ufite ibindi bibazo bitandukanye, nakubwira ngo ihangane, niko niyo si dutuyemo. Uyu munsi ushobora kumeze neza cyangwa se urumva utameze neza cyangwa umeze neza, si ariko ejo ugasanga birahindutse. Isi ni gatebe gatoki, ntabwo tuba tuzi ikintu Imana iduhishiye imbere. Wowe se ngo nizere ibintu bizagenda neza cyane. Hanyuma ni kabiri naca muri GoToM Entertainment, nkomeje kongera kuguha ikaze wowe utaguhema, habe na gato yo kudukurikirana ibiganiro byacu tukugezaho gatanu kuri gatanu. Hanyuma uyu mwanya ndagira mu nyemerere dutangire tuvuga ku bintu bike na bikeya, ibintu bishobora kutubaho, bityo tugagira nitwumva ibyo ari byo, cyangwa se tukumva ntago ari indwara, cyangwa se tukumva nta kibazo, ni kamere y'umuntu, nuko nakuze, nuko uyu munsi niriwe. Ugasanga kandi ibi bintu tutabikurikirana neza bishobora kutwangiriza ubuzima bwacu ndetse bikatwangiriza ejo hacu hazaza. Hanyuma ni ku kantu gatoya dushaka kugira ngo ibyo wacu urakumenya ku ndwara ya abrutophobia ituma uyirwaye atinya koga. Ibi bintu ushobora kubivuga ukumva ni ibintu bigutunguye, cyangwa se ni ibintu bisanzwe, kuko hari ukuntu umuntu abyuka mu gitondo hakonje cyangwa se atinya n'amazi akonje, ugasanga ntabwo bimurimo koga. Ibyo birumvikana, ugasanga uyu munsi ntabwo ndimurimo ujya koga, n'abandi umunyeshuri ugasanga ndabyutse nduva nameze neza, ngiye ku ishuri niteye pasiporo dodani. Ibyo birashoboka, ariko kandi hari abantu batinya amazi, yaba akonje, yaba ashyushye, yaba igihe icyo ari cyo cyose arimo kumva. We kumva ko agiye koga, kumva ko atekereje ijambo amazi, ugasanga agize ubwoba, biramuteye guhungabana ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Iyo ndwara itubamo, ese indwara iterwa n'iki? Indwara ni bwoko ki? Ibimenyetso biyitera ni ibihe? Nibyo bintu tugiye kuvugaho muri aka kanya. Iyo ndwara rero ni amafobia muri rusange, amafobia kuba urwaye indwara ya phobia, ni ukuvuga ati ni indwara urwara ukagira ubwoba bw'ikintu runaka. Iyo ndwara ari ikintu runaka, nanjye niyo mpamvu iyo bashyizeho abrutophobia bishatse kuvuga ni ya ndwara urwara ugatinya koga. Abrutophobia rero ni indwara izahaza cyane cyane abana ndetse n'abantu b'abanebwe batinya koga kubera impamvu zitandukanye. Hari indwara rero nyinshi zitandukanye abantu barwara, ariko nyine nibibihutire cyangwa se niba byiteho, kubera ko baba bumva ko nyine ubuzima bwabo busanzwe, kandi mu by'ukuri uburwayi bwo ku buryo umuntu atinda kubivuza ikomeza gufata indi ntera, bityo bikazarangira ibashije kuguha kukuzahaza. Ni nk'indwara ya abrutophobia, ni indwara ituma umuntu uyirwaye atinya gukora cyangwa se no gukaraba amazi. Abantu benshi bafite ubu burwayi bwa phobia baba bafite ubwoba budasanzwe, nubwo bagerageza kubwikuramo ariko bikarangira bibananiye. Ugasanga umuntu abuze control, ugasanga niba ngiye koga kuba ninye koga gusa, ariko ngavuga ati uyu munsi ngombe noga, ariko n'ubundi bikarangira bibananiye. Ugira ubwoba bwo koga kabone niyo waba utekereje koga muri ako kanya. Ubushakashatsi rero bwagiye bukora mu bihugu bitandukanye, cyane cyane nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abangavu ndetse n'ingimbi bagera kuri 70% nibura ku ijana barwaye ubu burwayi, ndetse n'izindi ndwara zishingiye mu kugira ubwoba cyane. Nubwo nabigendaga mbivuzeho phobia, urwara phobia ukumva ugize ubwoba bw'ikintu runaka. Ni ukuvuga ngo byibuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika basaga 19.2 million nibo barwaye iyi ndwara. Ni abantu benshi, ariko ni ikibazo gikomeye cyane. Aho ubushakashatsi bwagiye bukorwa cyane, dufashe nk'urugero nka Anxiety Disorder Association of the British Cancer ibitangaza, abana bari byibura hagati y'imyaka 7-11 nibo bakunze cyane kwibasirwa cyane n'ubu bwoko bw'iyi ndwara, ifite ubwiganze cyane muri Amerika, ariko bitavuze ko no muri bindi bihugu hano bihari, ariko kandi birashoboka ko no mu Rwanda ihari. Kandi turabizi kuko sosiyete tubayemo dukunze kubona no kubana n'abantu bameze gutyo. Iyo rero iyi ndwara kandi ikunze no kwibasira cyane cyane igitsina gore, ndetse n'abana ugereranyije n'abagabo.
Muri America rero byibura 66% nibo babasha koga byibura rimwe ku munsi, naho 7% bo buga inshuro imwe mu cyumweru, bugiye hakubiyemo nyine n'abandi batoga muri iki cyumweru. Urumva byibura 70% ubwo ngubwo ni abantu miliyoni byibura 19.2% nibo batinya iki kibazo, nibo bagira ubwoba bwo koga. Ikimenyetso cya mbere cy'ibanze kiranga uyu muntu ufite ubwoba, ufite iyi ndwara, kugira ubwoba ndetse n'igihe uyifite, iyo abwiwe koga umuntu akaba yagira ubwoba bwinshi ndetse bikanamugiraho ingaruka mu mibereho ye n'imibereho ya buri munsi. Birumvikana, numva niba ubwiwe koga ukabyanga, kandi tuzi ko koga byibura ni ikintu cy'ingenzi umuntu agakwiye gukurikiza, biba bigoye cyane. Ikindi kimenyetso harimo gutitira cyane, ugasanga uri gutitira, kuzana ibyuya byinshi, guhumeka nabi, ugatangira guhumeka insigane, guhumeka gake gashoboka, umutima ugatera nabi, kumva ubangamiwe, guhumeka, ugasanga utangiye guhunga amazi ahantu ariho hose, kuma iminwa ndetse n'ibindi bimenyetso bigiye bitandukanye. Kumva rwose umuntu akubwiye kujya koga ariko kumva utangiye gutenguha, kumva utangiye kugira ubwoba, iminwa ikuma, umutima ugatangira gutera bitandukanye n'uko wagombaga gutera. Urumva ni ikintu kigiye kugutungura. Ibyo byose ni ibintu bishobora kugaragaza rero iyi ndwara, kandi turabazi. Mbende rero uyu muntu yari ufite iyi ndwara aba afite ubwoba bwo kuramuka, bw'uko naramuka se agiye mu mazi yari buze guhita fainting, icyo bita kugwa igihumure, kumva ko ninjya muri aya mazi ndaza guhita fainting, ndaza kugwa igihumure, ndaza kugenda, cyangwa se najya mu mazi ashobora kubura control, imitekereze nikore neza, cyangwa se rimwe na rimwe indwara iriba yarakurenze, ukumva nuramuka unagiye mu mazi bize kuhatakariza ubuzima. Birumvikana, abantu rero bumva ko koga ari ikibazo muri bo, ari ikintu kigiye kubangamira ubuzima bwabo. Birumvikana, birebamo uburyo bwo kugerageza byibura kure, nyine kugerageza kugendera kure aya mazi, bityo rero bikabaviramo kugira ibibazo bijyanye n'ubuzima bwabo. Urumva nimba nzi ko koga biribuze kunera iki kibazo, ndibuze gufeitinga, ndibuze no bishobora kumviramo kurwara, muri njyewe mfite niremamo ama immunes agiye kumbwira ati ngomba kwirinda koga. Abantu rero barwariye indwara bakunze kugira ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, kutisanzura n'abandi, kubera kwikeka umwanda, kumva nyine kuko ni buto zashize icyumweru by'umwembe bitoga, igiye mu bantu utangiye kwikekaho wa mwanda, ugatangiye kwigunga, kugira agahinda gakabije, gukora n'abakazi, of course nimba ukora muri kampani runaka, kumva udakeneye rero, ndetse kumva udatekanye, kumva ntabwo n'amahwemu ufite muri wowe, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Umuntu rero agira ibibazo bitandukanye, nk'uko mbaje kubivuga, harimo ku kazi se, cyangwa se waba uri umunyeshuri ubaye uri kwiga, ibi rero birangira bikuviriyemo kwigunga, ukumva ushatse kubaho wenyine, ndetse n'ibyo byose birangira ubaye depressed, cyangwa ugize depression, kuko urumva niba uri wenyine wigunze wabaye depressed, bikuviramo utuntu tubazo tugiye dutandukanye, which is not good, ari itari ibintu byiza cyane umuntu uwo ari wese yashishikariza undi muntu. Ku munyeshuri urumva bishobora no kumuviramo kunyuzurwa na bagenzi be bari mu cyiciro kimwe, urumva nimba uri kunuka mu gihe bicaye bari kuganira niwe bavuga, ugasanga rero cya kintu bita boring, kunyuzurwa k'umunyeshuri, ugasanga bitangiriye aho ngaho. Si ibyo gusa, kuko rimwe na rimwe rero hari n'ukuntu nawe ubangamirwa, ukumva uribangamirwa, ukumva iyo ndwara icyo kimwaro uri kwibangamira kw'iyi ndwara, bityo rero kuko nyine utinya koga, ndetse akareba ukuntu agenda anyuzurwa na bagenzi be, agahitamo gukoresha ibindi biyo, agakoresha ibiyobyabwenge kugira ngo wenda bibe imbarutso yo kumutinyura koga. Birumvikana, bikamwica mu mutwe, bikarangira nyine abaswe n'ibyo biyobyabwenge. Bimwe rero mu bimenyetso bitera ubu burwayi harimo imihindagurikire y'ikirere, ihungabana igendeye n'uburyo akiri umwana yahatizwaga koga kenshi na kenshi, wenda babimuhatiye cyangwa se nk'igihano se, ubugugu rimwe na rimwe kugira ngo wenda amazi ndetse n'isabune bidashira, ugasanga umwana akuze atarugaga, ugasanga umwana akuze iyo bamuhanaga baramuhanishaga amazi atayashaka, ugasanga akuze n'ubundi yumva ko cya kintu cyo koga atagikunze, ugasanga amazi ukakura imikurire ye akuze yumva adakunze amazi, bityo rero bikamutera umwana gukura yumva adakunze koga, kuko nyine
atabigize umuco. Hari n'igihe rero umwana akurira mu muryango w'iwabo nabo bafite uburwayi, iyi ndwara ya abritophobia, bityo rero bikarangira n'umwana nawe akuze gutyo, aribyo bita genetic links. Ugasanga nimba papa na mama hagati yabo hari uwarwaye iyi ndwara, bizanga byakura nanjye irankurikirana mu mibereho yanjye, mu mikurireho yanjye. Ugasanga anyway, nubwo n'ubundi nabonaga mu rugo batunga mbaho iruhande, nanjye icyo kintu genetic ari kizankurira musange sinkuze koga. Ikindi rero ni uko iyi ndwara ishobora guterwa na trauma, ukabuza umuntu w'iwanyu wenda se yagiriye ibyago cyangwa se impanuka mu bwogero, bikarangira rero uzinutswa amazi, kuko wenda igihe uyabonye ashobora kukwibutsa byabi uko byagenze, ugasanga n'umuntu ugira ikibazo. Niba umuntu w'iwanyu yaragiriye ibyago muri piscine, niba umuntu w'iwanyu yaragiriye ibyago mu bwogero, bityo akahatakariza ubuzima, nawe rero ugasanga ubaye trauma ku kantu ko kuba yarazize icyo kintu katumye nawe wanga koga, waza ubasha kwiexpose kwegera ayo mazi, ugasanga bigiye kukugiraho ingaruka zitari nziza. Ku muntu rero wese ushobora kurwara iyi ndwara, yakwegera umuganga wo mu mutwe akamufasha mu mitekerereze ye, kujya kwa muganga bakamuha imiti ndetse no guterwa ingabo mu bitugu, harimo kumushishikariza no kumukundisha kwishima mu mazi, harimo wenda wo koga muri piscine se, ibiyaga, inyanja ndetse n'ibindi buryo bwashoboka kugira ngo abashe gutinyuka amazi. Uretse rero kujya kwa muganga, unashobora gukora imyitozo imwe n'imwe, harimo meditation, kwitekerezaho ukagendana ugakora meditation nziza cyane. Ni uburyo bumwe bwiza bugufasha kwitekerezaho uriwe icyo ushaka kugeraho, bityo imitekerereze yawe ikabasha guhinduka. Ushobora no kongera gukora imyitozo ngororamubiri, icyo bita physical exercises, nyinshi ukayongera. Imyitozo rero igutera kurushaho kuruhuka nka yoga ndetse cyangwa se deep breathing, ndetse n'indi myitozo wakora kugira ngo ubwoba bwawe bubashe kugabanuka. Ni ibintu byiza cyane bishobora kugufasha, kuko urumva iyi ndwara ushobora nawe kumva ugasanga ibi byakubagaho, ariko utumva ko ari indwara, ukumva ko ari ibintu bisanzwe. Ibi rero ishobora kuba indwara, ishobora no kugutera ubumuga bigiye bitandukanye, kuko urumva bitera ipfunwe, bishobora kugutera kwigunga, bishobora kugutera depression. Si byiza rero niba wumva ufite ibi bimenyetso mvuze haruguru, wakihutira kugana muganga kugira ngo bagende bagufasha bigiye bitandukanye. Byari uko byaracyegeranye gito, nari nguteguriye kugira ngo ubashe kumenya, numara kumenya wirinde, nurinda unarinda abandi, kugira ngo twubake sosiyete nziza kandi y'umucyo, ndetse ukomeze kugubwa neza. Ngiyo yari kabiri na ca gusohoka muri Go to M Entertainment. Reka nongere ngo ushimire kuba wampaye umwanya wo kankurikira, nizere ko tuzakomeza kubana umunsi ku wundi.